ubundi hari imico itanu Imana ishaka mbere na mbere kuba wareka. Ubundi hari inzira uburyo abakristo bakunda kuba bakoresha, hari inzira igoye n'inzira yoroshye. Ariko Kristo arakubwira ngo mereze ibyo byose, ntabwo nshaka igihe kinini cyawe, nta nubwo nshaka amafaranga yawe menshi, ahubwo icyo nshaka nshaka wowe. Ibi rero bimaze kuba wabimenya, uzasanga bimwe bikunda kuba byatugura urebe ndetse mu bikorwa abantu benshi bakora cyangwa se mu myitwarire bakora, kubera ko uzasanga imwe mu myitwarire abantu bagira akenshi iyo myitwarire isa nkaho iri hejuru, igatuma uburyo kibagenda busa nkaho budindira. Reka uyu munsi rero turebe imwe mu mico itanu Imana ishaka kuba wareka mu buryo bwo kugira ngo uzabeho ubuzima bwuzuye bubasha kuba uba mu gushaka kw'Imana. Iyi mico itanu rero ntabwo itubuza ku buryo bwo kuba twakura mu buryo bwo mu mwuka, ndetse ikindi inatubuza ku bwacu twabasha kuba twagera twuzuze tube mu mugambi w'Uwiteka yaduteganije kugira ngo tubashe kubamo. Reka dutangire n'iya mbere. Umuco wa mbere ugomba kuba wahagarika ni ugushidikanya ku masezerano y'Imana. Umwe mu muco wa mbere ufite guhagarika cyane cyane ukunda kugaragara ku bantu benshi. Ese ni kangahe ubwacu tuzisanga ubwacu dusa nkaho duhangayikiye hazaza, tugatangira kwibaza niba Imana hari ikiri butange cyangwa se hari ikiri bukore, ugasanga rimwe na rimwe uri gushidikanya n'ibiza izuzuza cyangwa sigasuza ijambo yagusezeranije. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo ndetse ibice 11 umurongo waho wa gatandatu, haravuga ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Ibi rero bikwereka ko washimisha Imana n'uyizera. Ntabwo wayinezeza ushidikanya, hitamo guhagarara wemye kandi uhagarare wemye mu masezerano y'Imana, wizere igihe kandi utegereze igihe cy'Imana ikorera, kuko Imana igihe igira igihe cyayo gitandukanye n'iki cyacu tutwishyiriyeho. Reka uwo muco rero wo kutizera ahubwo usimbuze kwizera umugambi wayo, ureke uwo muco wo gushidikanya ku masezerano y'Imana, kuko Imana irakubwira ngo nzakugirira neza. Ibyo weyizere, ureke ibindi wari urimo, maze urebe uburyo ubuzima bwawe ubaho byuze nk'uko Imana yabigambiriye. Umuco wa kabiri, kugumana inzika no kutababarira. Uyu ni umwe mu muco wa kabiri uzasanga abakristo kenshi bakunda guhangana nawo, cyane cyane kutababarira bikaba gakondo kuri bo, bikabagora. Ijambo ry'Imana riratubwira ati kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, na so mu ijuru azababarira namwe, ariko nimutababarira abantu na so mu ijuru ntazabababarira ibyaha byanyu. Aho ni Matayo ibice 6:14-15. Ibi bitwereka iki rero? Kutababarira ni umwe mu munyururu twebwe ubasha kuba wabasha kutuzirika, ukatuzirika kugira ngo ubashe kuba watubuza kugira ngo tubashe kugera ku mahoro, umunezero uri muri Kristo. Iyo tubabariye tuba twirekuye, tukivana muri gereza y'ubusharire, kubera ko Imana ibasha kuba yaduhereza kurekura inzika, tukabasha kugendera mu bwisanzure no mu bwigenge bwo kubabarira nk'uko nayo ubwayo yatubabariye. Icyo ari cyo usabwa ni uwo muco ukwiye guhagarika. Umuco wa gatatu, kubaho ubuzima bwo kumva ko wishoboye, living in self reliance. Ahangaha uzasanga kimwe mu bantu benshi bakunda guhura nacyo cyangwa se umuco abantu benshi bakwamiyeho n'uyu nguyu. Reka tuvuge kuri uyu muco no kwibeshaho cyangwa se umuntu yumva ko yihagije burundu. Akenshi rimwe na rimwe mu buzima bw'abantu bose dutekereza ko ibintu byose twabasha kubitunganya mu buryo bwacu, yewe tugakoresha n'ubwenge bwacu, tukumva ko turi abahanga turi abahatari. Ariko murabizi iki ijambo ry'Imana itubwira ko tudafite kwishingikiriza ubwenge bwacu gusa, ahubwo dukeneye Imana. Iyo dusomye mu gitabo cy'Imigani ibice 3 umurongo wa 5-6, haragera twiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azakuyobora inzira unyuramo. Niwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Ibyo ni byo ijambo ry'Imana ritubwira. Imana ishaka ko twebwe tubashe gufata buri kimwe cyose tugagishyira imbere yayo,
ikayishingikirizaho ubwayo. Ariko twebwe twumvishe ko twishoboye turi abatari turi abahanga, tukagira icyo bita self reliance. Aha cyane bizatuganisha mu kwibona, kandi Imana yanga abibona ahubwo igashyira hejuru abicisha bugufi. Kuko niko ijambo ryayo ribivuga, yanga ubwibone n'ibisa nabyo. Rero mbere na mbere, iri ni kimwe mu bintu byakuye na Satani mu ijoro ryo mbikubwire, n'ubwibone. Ariko mbere na mbere kwigeranya n'Imana. Rero iyo amaze kumenya yuko ukwiye kwicisha bugufi nk'uko Imana iduhamagara kwicisha bugufi imbere yayo, tukabasha kumenya ko dukeneye imbaraga zayo kugira ngo tubashe kubaho no kuyobora ubuzima bwacu. Ibyo ni byo dusabwa. Undi muco wa kane uzasanga wibasiriye abantu batabasha kuba bahindura ukunda kubagora, n'uyu muco wa kane wo kuburana, gutongana, ndetse ikindi ugasanga rimwe na rimwe no kuvuga amagambo atari meza. Uyu ni umwe mu muco akenshi abantu bafite kuba bareka. Mu Bafilipi ibice bibiri umurongo waho wa kabiri haratubwira ati, Abafilipi ibice byaho bibiri haratubwira ati 14, mukore byose mutitotomba mutagishanya impaka. Paul avuga ko iyo dukoze buri kimwe cyose twicishe bugufi biradufasha nta mpaka, kubera ko akenshi kujya impaka no kuburana cyane ntabwo bitwiba umunezero wacu, ahubwo byangiza na bwa buhamya bwacu buri mu isi. Rero iyo dutangiye gutongana no kwitotomba, tuba turi kuvuga ko ntabwo turi kwizera mu gihe cy'Imana cyangwa se mu bwiza bwayo. Hari igihe ushobora kubusenga cyangwa se ugahita ubona nturi gusubizwa, ugatangira kwitotomba no kuvuga amagambo menshi witotombera Imana, cyane cyane ugutangiye guhakana igihe cy'Imana ikoreramo n'ubwiza bwayo. Njya nkubwira ko igihe cyacu gihabanye n'icy'Imana. Igihe tugendera ku isi nicyo twishyiriyeho, kandi Imana igiye igihe cyayo. Aho kuba uri kuvuga ayo magambo rero bitewe n'ibibazo uri gucamo, ahubwo ugomba guhitamo inzira yo kuba watangira gushimira Imana mu byo ufite byose n'ibyo urimo byose. Kuko nitwizera Imana tukayihanga amaso kariyo igira ibyo itanga yonyine, imyitwarire yacu tukayivana muri iyo negativite tukayishyira muri gratitude, tukagira mu gushima, tuzahabwa ibyo twifuza n'ibyo twari dukeneye muri Yesu. Undi muco wa gatanu ufite guhagarika, kwigereranya wowe kwigereranya n'abandi bantu. Iki ni icyanyuma Imana iduhamagarira kureka uyu muco wo kwigereranya n'abandi bantu. Uyu ni umuco wamamaye mu bantu benshi. Usanga umuntu mugenzi wawe atera imbere gato ukigereranya nawe, yakora agace ukitera ukigereranya nawe cyangwa se ukigereranya n'abandi bantu, bikunda kora abantu benshi. Ni byiza kuba ushobora kuba warebera ku buzima bw'undi muntu ukanamwigiraho, ariko nanone ni bibi nanone kuba watangira kumwigereranyaho, kuko ni ryo shyari kumva ugize ishyari. Kuko iyo dusomye mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri ibice byaho icumi umurongo waho wa cumi na kabiri ndawusoma nitunze, kuko tudatinyuka kwibarana cyangwa kwigereranya na bamwe biyogeza ubwo abo biringaniza ubwabo kandi bigereranya ubwabo nta bwenge bagira, naho twe nitwirata kurenza urugero, ahubwo dutekereza urugero rwacu ko ruhwanye n'ingano zaho Imana yatugereye ngo tugere no kuri mwe. Ibi rero bitubwira ngo ni ibiki? Twebwe tugomba kutigeranya kugira ngo tutamera nk'abatagira ubwenge. Urumva kwiyemera no kwigereranya ni bimwe by'abatagira ubwenge. Ndagira mbikubwire rero, wowe uri wowe n'undi ku giti cye. Imana yamuremye mu buryo bwe bwihariye, kandi Imana ifite umugambi wihariye kuri buri umwe wese mu bo yaremye twese. Kwigereranya ni iby'ubusa, kubera ko Imana ishaka kuba yaraduhanishije, yari buduseseshe twese tukagira imitekerereze rimwe, twari kuba tumeze nk'amarobo. Ibyo bimenye, kwigereranya nta kindi kintu bizakuganishaho uretse kuba ubwawe, bizakuganisha ku gahinda n'akababaro. Rero iyo twise ku rugendo rwacu tukita ku Mana yacu n'ibyo yadukoreye, aha niho tuzabonera amahoro, tukabonera kwizera kwayo n'umugambi ifite ku buzima bwacu. Ndagushimiye kuba wowe wankurikiye ukumva iyi message kuri William the Future. Ndizera ko ibashe kuba yagufashe iyi message. Rero niba yagufashije, ntugende udakoze
like, comment, share, wasiga kumanteri yuko ushimu iteka nuko ugomba kumuhimbaza ugasharinga iki kiganiro kugira ngo cyereke abavandimwe bawe n'abandi bakeneye ikiganiro nk'iki ngiki cyabafasha kikabongerera imbaraga kandi Imana iguhe umugisha.